Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Turabasuhuje bakunzi bacu mudukurikira muri hirya no hino, badukurikira kuri Solange TVT, aho muri hose mwiyumvemo ikaze. Tubahaye ikaze muri uyu mwanya kugira ngo murusheho kubana natwe. Dusanzwe tubagezaho ibiganiro bijyanye ndetse n'ijambo ry'Imana ndetse n'ubuhanuzi. Nicyo shene yacu imara cyangwa se ikora, bijyanye n'ivugabutumwa riva ku ijambo ry'Imana ndetse n'ubuhanuzi buva ku Mana. Rero Imana ishimwe, tujya tubibona ko hari abantu badukunda, badukurikirana, ariko hari igihe njya nibagirwa. Umuntu yambujije kuvuga ngo badukurikirana, ariko ndabyibagirwa. Abantu badukurikira, Imana ibaha umugisha. Tubahaye ikaze rero, ikindi tunababwira ko natwe tubakunda. Niyo mpamvu dukomeje no kubasengera uko bwije nuko bukeye, kugira ngo Imana ikomeze kubana namwe ndetse ikomeze kubana natwe, ikomeze kudushyigikira muri byose. Hanyuma tubashimire uburyo mukomeje kutwitaho, uburyo mukomeje kudufollowinga. Mba ngenda mbibona ko abakristo bagenda biyongera. Abakristo bagenda biyongera, kandi ibyo nabyo ndabisabira abantu babikora, mbasabira umugisha. Kandi nshima n'Imana kubw'icyo ibikomeje gukora, kuko byose biva kuri yo. Ntabwo ari ku bwanjye, ahubwo ni kubera Imana. Rero imbere yacu cyangwa se imbere ya kamera murahabona umuntu w'Imana, umukozi w'Imana. Ntabwo ari ubwa mbere uje hano kuri Solange TVT. Dusanzwe dukorana amateraniro, turasengana, ivugabutumwa ritandukanye. Wakibwira abantu, ubundi tugasenga Imana, tukayisaba kubana natwe muri uyu mwanya. Amazina yanjye nitwa Uwase Josiane, ndi umubyeyi Imana yagiriye ubuntu. Nkunda gusenga nk'uko wabivuze, nkunda abantu b'Imana. Imana y'amahoro iduhana umugisha. Ukunda gusenga? Yego. Ariko ejo bundi twari dupfuye. Ubu abantu bavuga ngo twari twishwe n'iki? Twakoze amasengesho y'iminsi 7. Tuyakorera ahantu mu muryango umwe. Imana yari yadutegetse kubasengera amasengesho y'iminsi 7. Twavaga hano duteze, twakoreshaga itike ya 3 umuntu umwe, kugenda no kugaruka. Umwe yabaga ari 5, kugenda no kugaruka 5, 3,000. Iminsi 7. Yego. Turagenda buri mugoroba saa 2 cyangwa saa 3 twabaga tugezeyo. Ariko mu kuyasoza, impamvu mbabwiye ngo twari dupfuye ejo bundi, tata we, mu kuyasoza Imana yatubwiye ati mwitegura abadayimoni bo guhora, ati mubyitegure rwose, ati kuko ibintu mwirukanye hano n'umuntu Satani yari yarafashe mu buhoje, ati ntago byabagwa amahoro. Turataha tugira ngo ni ibintu bisanzwe. Josie, wageze mu rugo bikugendekera gute? Nta warubara. Byari bigoye, byari bikomeye, ariko nyine Imana itubera amaso. Imana yatubereye maso. Byari ibintu bigoye cyane, kuko Satani we yari yagambiriye ko aho twakuye abandi ari twe tuhajya, ariko Imana ikinga ukuboko kandi iraturokora, iraturengera. Ni ukuri Imana yacu niyo gushimwa. Ariko umuririmbyi yaravuze ngo uwitanga nzamugororera, ndaza vuba umuseke utambitse. Nayo mpamvu Imana yaturengeye kuri abo badayimoni bo guhora nk'uko wabivuze. Byari bigoye pe, byari bigoye. Byari bigoye rwose. Byari bigoye si biki? Ijuru ubwoba ari kubwira abantu. Byari bigoye, ni biki byari bigoye? Ngewe ibyanjye byishyize ku musozi. Mwebwe ibyanyu byarihishe. Byari bigoye kuko nageze mu rugo ndarwara, mera nabi, ndarwara mera nabi pe, ku buryo no kubyuka mu buriri byari intambara. Ariko Imana y'amahoro irankiza. Nyuma y'uko kurwara ndwaza umwana, ntago mwabyumva. Babwira uburyo umwana yabaye, kuko hari abantu tujya dusenga
abantu bakagira ngo nyuma y'uku gusenga nta maboko duhura nayo aturwanya. Ni ukuvuga ngo ushobora gusengera umuntu yahakira wowe ukabizira. Ushobora gukura umuntu mu rwobo mu buryo bwo mu mwuka n'isi y'umwijima, wowe aho wamukuye hakaba ariho baza kugushyira. Yego. Njyewe rero nyine nyuma yo gukira umwana wanjye yarafashwe kandi afatwa mu bintu wumva nyine nawe ubwawe kubikubwira kugira ngo byumve ntago byoroshye, kubera ko umwana wari muzima, arakina n'abandi bana, arakaraba, mujyana kuryama. Noneho umwana mu kubyuka ya masaha umwana abyukamo y'ikigoroba nka saa 10 gutyo, hafi saa 11, umwana abyutse, umwana ntiyongera gukandagira ngo abashe kugenda. Umwana kuba yafata igikombe biranga, umwana kuba wamubaza ati witwa nde biranga, kuvuga birahagarara, gufata ikintu birahagarara, umwana kugenda biranga, no kuba yabasha no kuba wamuhagarika nko ku ntebe biranga. Umwana atangira kubaho nyine nk'umwana uraho utazi kugenda cyangwa se utazi no guhagarara. Kuhagarara biribana, kugenda biribana. Mana yanjye ntangira gusenga, ariko kuko dufite amakuru ko hari buza abadayimoni bo guhora, twarasenze, umwana yongera kugenda, kwiga kugenda. Kwa kundi umwana yiga kugenda ari kukura cyangwa se afite amezi 9, umwana yongera gutangira kwiga kugenda. Ntangira kumwigisha kugenda, kumuteza intambwe, kumuhagarika ku kintu, kumwigisha gufata ikintu, kumwigisha kuvuga, nkamubaza ati witwa nde. Urumva byari urugamba, ariko turashimira Imana, turashimira Imana igituramira mu bihe bitugoye cyangwa se bidukomereye. Turashimira Imana yarahabaye, kandi pe yarahabaye. Byari bigoye, ntago wabyumva kubona umwana w'imyaka ugiye kuzuza imyaka 4 yongera kwicara atabasha guhaguruka ngo agende cyangwa se ahagarare. Byari bigoye, ariko dushimiye Imana yarahabaye. Ubu umwana yarongeye arahagarara, arongeye aragenda biremera. Nukuri dushimiye Imana yo yanamushoboje no gukora ama examen, kuko nanahamagaye maîtresse we bimubwiye, aravuga se ibyo bintu bibaho. Nyine yumva ni ibintu bigoye, yumva ni ibintu bikomeye, aravuga se ibyo bintu ntago bishobora kuba bibaho. Ariko dushimiye Imana yahabaye kandi yabikoze. Umwana ubu ni muzima, ari kugenda bikemera, agahagarara bikemera. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe. Warambwira guti ndi kujyana umwana ku ishuri, mutegeye moto nkagenda nkamwicaza mu ntebe, nkasubiraho kumutwara kuri moto. Numva ni ibintu bigoye. Mugenzi wacu kubera ko twajyanaga na Charlotte ndetse n'abandi nka 2, bose bahuye n'ibitero. Charlotte yarwaye ikintu ku mutwe kirabyimba gahanga, yibaza ibimubayeho. N'ubu ngubu aracyafite inkovu, akunda gutega agashyiraho igitambaro ngo kirengeho. Namubaza si iyo nkovu yazanywe n'iki. Mu gihe ntimubaza niyo nkovu yazanywe n'iki, njyewe niba ari isuri yaje, niba ari iki kumva numva sinabisubiramo. Ariko hari ibyo nabonye bimeze nk'isuri yari ije gutembana ubuzima bwanjye, mbifata nk'isuri kuko uburyo byaje n'uburyo byari bikozwemo n'uburyo byari biteguwemo. Yari isuri. Hari ukuntu imvura igwa mu misozi ikagwa twebwe abatuye munsi y'iyo misozi tukabona imivu y'amazi atemba, kandi nta mvura twabonye. Tukavuga ati ariko aya mazi ari kuva kwirebera imvura yaguye. Rero hari igihe ubaye washyize nk'ikintu mu nzira, uwo muvu uragitembana kikagenda kubera iki nta mvura wigeze ubona. Niko byagenze. Nagiye kubona mu gitondo kimwe numva isuri yaje hani ngaha, mwigizeyo ibintu. Ariko buriya ikintu nshimira Imana, mu buryo bw'umubiri abantu bajya baca imirwanyasuri. Umuntu waciye imirwanyasuri impande z'umurima we, imvura iguye y'amazi abona imiyoboro yaho akwiriye kugira gute kunyura. No mu buryo bw'umwuka bura tujya duca imirwanyasuri. Yego. Imirwanyasuri bishatse kuvuga iki? Yesu yaravuze ngo umuntu niyubaka inzu ye ku rutare, uwo nguwo inzu y'ikabira aho kuri urwo rutare. Yego. Imvura izagwa suko imvura itazagwa, imivu itembe suko itazatemba, ngo ariko ntago izatemba niyo nzu. Haleluya. Niyo mpamvu rero iyi nzu idatemba, nuko ahantu yubatse amazi ntago ahakora.
ku rutare y'amazi ageze harakomeza. yego harakomeza. Ariko aravuga ngo umuntu niyubaka inzu ye ku mucanga, ku musenyi, imvura izagwa, imirabize, inkuba zikubite, imivu itembe, ngo iyo nzu nayo ntizasigara, ngo kandi kugwa kwayo kuzaba kunini cyane. yego uzi icyo bivuze? Ntabwo ikibazo ari intambara, nta nubwo ikibazo ari ibigeragezo, ahubwo wowe ugeragezwa wubatse he? yego niba wubatse ku bantu uzatemba, niba wubatse ku bintu uzatemba, niba wubatse ku kazi uzatemba, ibintu byose wakwishingikirizaho bizakurwaho, ariko wubatswe kuri Kristo wamenye imbaraga ze. Petero aherutse kuvuga ngo niba mwarasogongeye mukamenya yuko uwo mwami agira neza, ni mumwegere. Aravuga ngo niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsi, ariko ku Mana ryahindutse irikomeza imfuruka. Mana ishimwe, Mana ishimwe. Avuga ngo kandi mwubakwe nk'amabuye mazima. Rero iyo twubatswe nk'amabuye mazima, nta mvura igwa ngo idutembe isuri, isuri iraza igahita, ibyihitana ikabihitana, abantu bagasigara, kandi bagasigara bakomeye. Rero isuri nta kizayibuza kuza. Iriya yari isuri. Deri isuri. Yari isuri. Deri isuri. Uzi ko isuri iza ugacanganyikirwa. Isuri iraza ukaba warwara umutima. Ni ukuri. Isuri iraza kubera umuvuduko uriho. Kavuga ati ubusenge sindi burengerwe. Ntako byabura. Ariko yera yarahabaye. Yaduciriye imirwanyasuri, iyobora amazi neza. Yarakoze. Aratemba agenda mpfiriya. Yarakoze n'ukuri. Kandi n'ubikomeje gutembesha. N'ukuri. Uzi ko nashinjijwe n'abaje batashoka inzego z'umutekano kubera ko ibyo yavuze yabeshye cyane. Abantu bagiye mu kigare cy'ibintu runaka, uyu munsi bamwe bari kubihuriramo n'ibibazo. Kubera iki? Wowe umuntu araje arakubwira ati dukora iki kintu, dusebye umuntu runaka gutya na gutya, ukibwira ko ibyo bintu bizakugwa amahoro ukagenda. Ubu hari uwatibitse. Ntago byabura. Hari uwatibitse udahari. Ntago byabura pe. Ariko se wenda hari ukuntu ugendana n'abantu, ubuzima bw'abantu mukaba mubuzi, hari ukuntu ugendana n'umuntu ukavuga ati ariko runaka mungana iki kintu bamuvuzeho ndakizi. Njya nkibona, usibye no mu mwuka, no mu mubiri burya ntiwagendana n'umuntu igihe kirenze umwaka, imyaka ingahe utarabonaho umuntu defo. Yego. Burya defo y'umuntu ntiyihisha, yakihisha umunsi umwe, ikihisha uwa kabiri, ariko umwaka urayibona. Yego. Nubwo atayikwereka ntabura n'akantu gato ashobora gukora ukagira gute ukakabona. Naravuze ariko Imana igira amaboko. Noneho ndibona baye umugore w'abasitari bose. Abasitari bose kabisa. Yewe. Iriya rero wavuze ngo umwana wowe yararwaye. Nawe urarwara. Nanjye niyo suri nahuye nayo. Kandi mwese mwarayibonye. Ngo shoti yarwaye ikibyimba ku mutwe. Nawe umwana baramugaye amaguru, ariko ubu yarakize. Ibaze kubona umwana yagendaga agasubira gukambakamba. Nanjye ngiye kubona mbona ibintu birangije imyaka 14. Na mbere yuko umuntu akizwe biba biratwikurutse bije arako karubanda kuri te. Ariko naba namwe mwebwe byari imbere mu rugo. Ngiye baravuze ati kirongozi wabo, reka tumushyire hara, tumugira icyapa. Buri wese ajya anyura hasome. Siko abantu bakugira icyapa n'ikiragi cyakunyuraho kikajya kididimanga kikajya ngo abantu bakugira icyapa n'ikiragi cyajya kihagera kigasoma kandi kitavuga. Ariko nyuma y'ibyo byose umeze ute? Meze neza, ndashimira Imana ikomeje kuturinda kandi katurindira mu buntu bwayo, kadukomereza amaboko. Nukuri meze neza. Imana ishimye, ndi kubibona ko umeze neza. Nanjye ariko urabona ko meze neza. Meze neza rwose. Imana ikomeje kukurinda nubwo iyo suri yaje, ntago yigeze gutembana. Ntago yigeze gutembana, kandi nukuri ndacyakomeza gushimira Imana ikomeje kuguhagarika mu buntu bwayo. Buriya hari abantu bahura n'intambara, ukabona umuntu yakobanye mu maso, yazanyemo inkanyari, ukabona igikara cyacuyutse, ariko rwose wowe uracyari naturere. Ntago dupfa gukora. Imana iracyakurinze. Imana ishimwe rero. Buriya Dawidi ngo yari mu ishyamba ariko akomeza kuba inzobe cyane. Ngo ari umuhungu w'inzobe w'umugenda. Nivuge ngo kuba mu ishyamba ntibikwambura isura yawe.
ngakomeza kuba inzobe. Rero nubwo twaba mu ishyamba dukomeza kuba inzobe, amavuta y'ijuru akomeza kutuboneka cyane, ubwiza bw'Imana bukomeza kutugaragaraho. Rero niyo mpamvu umuntu wemeye ko Kristo amubera ubwihisho cyangwa se ubwugamo ntacyaba. Kandi rwose nkabwira n'abantu ngo ntibagatinye, kuko intambara zose zije ntabwo zikuraho kuba wakomeza gukorana n'Imana. Ugomba gukomera kandi ugakomera ku munsi mubi. Umunsi mubi yuje uguhamiriza koko kuri umuntu w'Imana, kandi Imana yemera ko ibintu byose bigera ku muntu. Yemera ko umuntu ageragezwa, atotezwa, ahura n'ibimuca intege n'ibimubuza gukomeza urugendo, ariko ntago dukwiye gusubira inyuma cyangwa gucogozwa n'incamugongo, ahubwo dukwiye gukomera ku munsi mubi. Bwazacogozwa n'incamugongo, abazimubwira nibo bazagwa, abanzi be bose nibamugarura mu nzira isemo ijya mu ijuru. Abanzi be bose nibamugarura mu nzira isemo ijya mu ijuru. Ntabwo tuzacogozwa n'incamugongo, ariko zirahari incamugongo. Reka dusenge Imana, tuvugane ku byanditswe byera. Imana iri hagati muri twebwe tutari kwiyobora, kugira ngo n'abadukurikira barusheho kugubwa neza. Mana, turagushimye, turaguhimbaje. Tugushimiye ko wongeye kubana natwe kuri uyu munsi. Uwiteka uhabwa icyubahiro. Ndagushimiye ku bwa Josiane wemeye ko agera hano. Uwiteka ubishimirwe. Data mwiza, rero turi imbere y'amaso yawe, tubanje guca bugufi mu mitima yacu. Ubanze utweze mu mitima ndetse mu bugingo no mu mubiri, kugira ngo Uwiteka Nyiringabo Imana, ibitambo tugiye gutambira hano bibi byejejwe kandi bishimwa nawe. Niyo mpamvu nsengeye Josiane kugira ngo imbaraga zawe zimubeho, kandi uburinzi bwa Uwiteka Imana y'amahoro bumugaragareho. Reka twese uko turi hano muri iki kiganiro twiteho, kandi Mwuka Wera w'ukuri abe hagati muri twe, atuyobore mu byo tugiye kuvuga, kugira ngo tudategwa cyangwa se rimwe na rimwe tugashyiramo amarangamutima y'ibyacu, kandi amarangamutima ntaho yatugeza. Ahubwo Umwuka Wera duhe kumenya icyo imitima y'abadukurikiye ikeneye kumva, kugira ngo n'ababasha kutwumva babashe kugubwa neza ku bwacu, kuko tubisenze twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma Josiya, karame, hari ibibazo numva nifuza kukubaza. Urabona umaze kuza hano kuri social media, yego, mu inshuro zirenze 3 kuri YouTube. Zirenze 3. Uri umumama, urubatse, ufite umuryango, ariko se ikibazo cy'amatsiko, urakomeye cyane mu mwuka, urakomeye cyane, urambaye cyane. Impamvu ndi kukubaza ngo urambaye, aha wicaye aha wicaye, aho uri kuvugira, yego, natwe niko twaje, yego. ariko kubw'amahirwe tuzi Imana yavuze, tuvuga ati nzabana namwe, nzabashyigikira, nzabagenda imbere. Yego. Ariko ibitera umuntu ahura nabyo, yego, intambara umuntu ahura nabyo, utabaye ari Imana yaguhagurukije, za ncamugongo twahoze tuvuga zakugeraho ukabivamo. Yego. Rero nakubaza ngo urakomeye? Ndakomeye, kandi witeguriye urugamba cyane. Urugamba se ko ntaho waruhungira. Iki cyakumaza ubwoba? Icyamaze ubwoba ni ikindimo. Ikikurimo? Ikindimo cyo kigomba gutuma nkomeza guhangana, nkahangana ntasubiye inyuma, ntacogoye n'izo ncamugongo zose tumaze kuvuga, nkakomeza nkajya imbere aho gusubira inyuma. Yego. Wowe mu mikorere yawe cyangwa se mu buryo ukorera mu Imana, nta ntambara ujya uhura nazo, habe mu rugo, habe mu itorero, ahantu muri quartier? Kuko burya tugira n'abantu batajya batwemera, uvuga Imana bati Imana imuvugiramo ni iyihe, muri make bashaka kuzimya itara ryawe. Yego. Nta nzitizi cyangwa se imbogamizi waba ugenda uhura nazo cyangwa waba warahuye nazo? Inzitizi zo ntago zabura, kuko buriya uyu murimo duhagazemo na Yesu niwe wabanje kuwukora, kandi nawe ubwe ntibamwemeye. Kandi nta kintu twakora ngo twemeze abantu,
ahubwo buriya ibiturimo cyangwa se ibituvamo nibyo bitubashisha kugira ngo Yesu atwemereze abantu. Ntabwo twabura intambara nubwo twabura ibigeragezo, kuko turi mu isi n'ubundi dufashe igihe mu ntambara, ahubwo ikidukomeza ni ugukomera nyine, kuko ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo uwemeye kunkurikira niyamanze yiyange. Nayo mpamvu rero tudakwiye kumva ko niduhura n'intambara tuzasubira inyuma cyangwa tuzacogora, ahubwo dukwiye gukomera. Intambara rero tujya tuhura nazo, ariko tugakomezwa nuko dukwiye kwiyanga. Ntago umuntu yakuvuga ngo wumve ko ucitse intege cyangwa se usubiye inyuma. Nta nubwo abantu bashaka kuzimya ikikurimo ngo wumve kurarekera, ahubwo uwongera kwambara izindi mbaraga zigukomeza gukora uyu murimo. Nta kintu kitubashisha rero, ndumva intambara zo zitabura. Yego. Hanyuma uru rugendo turimo cyangwa se uru rugendo duhamagarirwa kunyuramo, ni urugendo rurimo ibirushya byinshi, ni urugendo rurimo ibigeragezo byinshi, ariko wowe ndabona wigirira makeya. Rurimo ibirushya byinshi kandi bidusaba gushirika ubwoba. Yego. Urabona igihe kimwe ngo Petero na Yohana ngo igihe kimwe biyumvishemo kunyura ngo kujya gusengera ku rusengero, ngo rumwe rwari ruri ahantu, ngo ariko ngo aho hantu hari urusengero ngo rwitwa ku irembo ryitwa Ryiza. Ngo igihe kimwe barabyuka biyumvamo ko bakwiriye kujyayo, ngo bahageze bahasanga ku irembo hari ikirema ngo kihamaze igihe kinini, ariko iki kirema ngo cyarababonye, ngo kibenye Petero na Yohana, ngo kibona n'abantu badasanzwe, kibona batandukanye n'abasanzwe bahaza. Yego. Ngo kirabitegereza cyane, ngo kibahanga amaso cyane, kibatumbira nk'igishaka kubasaba. Ariko Petero na Yohana ngo bakigeze imbere, ngo barakibwira ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu. Yego. Batura ijambo rikomeye baravuga ngo haguruka mu izina rya Yesu. Icyo nshatse kukubwira ngo iki kirema kigihaguruka, ngo cyasimbaguritse kigana mu rusengero. Kigezemo abatambyi bakuru, ubona abapasiteri b'uyu munsi n'abanditsi, batuyakiza ate? Ninde umukuye kuri ririya rembo? Ninde uhamuvanye akaba ageze aha mu rusengero dusanze hano? Yego. Ngako kanya bihita birema urwango rukomeye hagati ya ba Petero ndetse n'abatambyi. Yego. Urwango rukomeye ruhita ruza, ngo batangira kujya inama z'uburyo bagiye gufunga ba Petero, babafunze bazira icyo aba bantu, ngo kuko bahagurukije ikirema. Yego. Twatangiye tubwira abantu ingaruka twagize tumaze gusenga ari amasengesho y'iminsi 7. Bishatse kuvuga iki? Kuba Petero na Yohana bahagurukije uwari uremaye akaba abaye muzima, uremaye warakize yakiriye n'ubuzima, ariko Petero na Yohana bagiye kwinjira mu ngaruka z'icyo bagize gute bakoze. Kuburiya mwabivamo anakiza tukizute. Uhagurutse ute ko twe tuzi kuzaguma hari, ko twe tuzi kuzahapfira ahubwo none uhahagurutse gute? Niyo mpamvu nari nkubajije ngo muri uyu murimo ukora nta ntambara waba ugenda uhura nazo zishobora kugenda zigucogoza ku buryo bimwe na rimwe ushobora no kumva ko gukorera Imana ntacyo bimaze, rimwe na rimwe ushobora kumva ko no gukorera Imana ni ibibazo. Hari abantu uyu munsi dufite bavuze ngo gukorera Imana ni ibibazo, ngo gukorera Imana ngo ni ukuburara, ngo gukorera Imana ngo ukorera Imana ngo wari ufite ibyo ugezeho ngo ukabibura, ngo gukorera Imana ngo wari ufite umuryango ukawutakaza, ngo gukorera Imana byabaye gukorera Imana. Ku buryo umuntu wasigaye avuga ati njyewe narajya mu by'agakiza nari nimereye neza, atari ko aho nabigiriyemo ibibazo byanjeho, ati si wabibara. Hanyuma hagati aho ngaho urugendo rwawe rw'agakiza, Yego. naho ugeze uyu munsi n'ibyo wanyujijwemo, niki wabwira abantu?
ikintu nabwira abantu rero ntabwo gukorera Imana ari igihombo, kuko kuvuga ngo ibyo bari bagezeho ngo barabyambuwe cyangwa se mo kimwe basubiye inyuma mu buryo bw'umubiri, ntabwo gukorera Imana ari urwego gusubira inyuma mu buryo bw'umubiri, kuko buriya uwemeye akiyanga agakurikira Imana hari ingororano, hari ingororano, hari ingororano. Nta muntu wakurikiye Imana ngo imusezerera amaramasa, nubwo intambara, kuko ijambo ry'Imana ngo ibyago n'amakuba ngo ni byinshi ku mukiranutsi ariko Uwiteka amukiza muri byose. Amen. Nta muntu n'umwe Uwiteka adakiza muri byose, kuko n'aka gasura dufite niyo. Amen. No kuba turi kuvuga bikemera niyo, no kuba tugenda bikemera niyo, no kuba tubasha gusengera abo bantu Imana igakora niyo. Amen. Ntago ari imbaraga zacu, si ubushobozi bwacu, ntago ari uko tuzi kuvuga kurusha abandi, si uko tuzi gusenga kurusha abandi, ni imbaraga z'Imana. Iyo Mana ikora ibyo rero ntabwo inaniwe no kuturengera mu ntambara turi guhura nazo, ntabwo inaniwe no kudukura mu bibazo turi guhura nabyo. Wambajije ngo mbese nta ntambara nigeze mpura nazo ushingiye kuri Petero na Yohana. Intambara zo nahuye nazo mu ruhande rw'abantu baba bitorero babatarabitorero, ngiye nagiye mpura n'izo ntambara, ariko Imana ikajya imbwira ngo mwana wanjye nzabana nawe. Amen. Mwana wanjye nzakugirira neza, kandi rwose ndi mu neza y'Imana. Amen. Ndi mu nyungu zo kubona icyo nakurikiye ko gifite umumaro, ndi mu nyungu zo kubona ko uwo nisunze ashoboye byose, kuko buriya hari igihe umuntu ahura n'intambara wenda zahatuye cyangwa se zaho aba, akumva ko nyine kuba ahuye n'izo ntambara ziramukura ku mwami we. Ngewe nagendaga mpura n'intambara zikomeye cyane, abantu benshi bakavuga ati ariko suriya ubundi tiko ni Imana imukoreramo cyangwa afite izindi mbaraga akorana nazo, ariko Imana ikajya imbwira ngo mwana wanjye nzabana nawe, ninjye ukorera muri wowe, ninjye ugendera muri wowe. Icyo ngusaba nuko unkorera ugakura amaso ku bantu, ibi byose hari umunsi uzabishaka ukabibura. Rero nicyo kintu cyakomeje kunkomereza muri uyu murimo, nkomeza kumva ko uwo nakurikiye ari umugabo udakurwa ku ijambo yavuze. Amen. Rero ni nayo mpamvu ndi kubwira abantu ko niba koko waremeye gukurikira Imana ukemera gukorana nayo, ukwiye gukomera. Bavuga intambara zaba nyinshi, baguca intege, bakumva ko ukorana n'izindi mbaraga, upfa kuba wifitiye confidence ko uwo mugabo ukorana nawe ari wa wundi utakurwa ku ijambo yavuze. Upfa kuba wiringiye ko uwo wakurikiye ari wa wundi uzaguhesha ubugingo. Upfa kuba wiringiye ko umugabo wakurikiye ari wa wundi uhemba neza utajya wambura. Uyu Yesu dukurikira nukuri ndi umugabo wo guhamya ko ahemba neza atajya yambura. Imana yacu ihemba neza. Wenda kamvuga aka kantu, ngiye nabonye neza y'Imana, nabonye imbaraga z'Imana bitewe wenda n'imiryango abantu tugenda tuvukiramo cyangwa se n'ubuzima tugenda twisangamo. Ngiye nabonye neza y'Imana. Ngewe mama wacu yatubyaye turi abakobwa 5, ariko ku muhozi dutuyeho bakajya bavuga ngo mama yaratemesheje. Aba bakobwa nyine bamwe bazaba indaya, abandi bagiye kubyara bazana abana hano mu rugo, nta mukwe azigera agira, abakobwa afite bagiye kuba indaya. Ariko nshimira Imana yo mu ijuru itajya yita ku mabwire ya rubanda. Amen. Imana yo mu ijuru, kwa ko nge nakundaga gusenga cyane, nkakunda gusenga kandi Imana igakunda kunganiriza cyane, ikambwira uko ejo hanjye bizagenda cyangwa se bizamera. Icyo mvugiye iki kintu, wenda abantu bakurikiye Imana, ntabwo gukurikira Imana ari igihombo, ntabwo gukurikira Imana ari igihombo. Nshingiye kuri ibyo byavugwaga mu muryango cyangwa se byavugaga iwacu ko mama yatemesheje, naharaniye kumva ko mama atatemesheje, naharaniye gukurikira ijambo rivuga ko Imana yatuvuzeho ko tuzagirirwa neza nayo. Kandi rwose ineza y'Imana twarayibonye, Imana yatugiriye neza, Imana yo mu ijuru. Mama wanjye uyu munsi wa none afite abakwe 4, kandi muri abo bakwe 4 nta subwo navuga gute,
ntawe usaba umunyu uhari, amen, nta n'ujya gutira ikibirito hari. Kandi rwose nshimira Imana yo yavuze kandi igasohoza. Nshimiye Imana rero yakoze ibyo, kandi rwose nkabwira n'abantu ko bakwiye kuguma ku Mana. Gukorera Imana nta gihombo kirimo, ahubwo uwihangana akihanganira ibimugerageza akagumana n'Imana ikamuyobora inzira, uwo nguwo abona gutabarwa n'Imana, amen, abona ubutabazi buturutse kuri yo. Abona ubutabazi buturutse kuri yo, kuko buriya tujya dusenga tugasengera n'abantu. Ndabyibuka umunsi umwe nari mfite groupe mu rugo nsengera abantu, maze abantu bakajya babatangirira mu muhanda bakababwira ngo ngo bariya abantu ngo ntago muzi imbaraga bakorana nazo, ngo uriya muntu ngo mugiye gusengana nawe ngo afite izindi mbaraga z'abarangi, ngo hari izindi mbaraga akorana nazo, ngo ubwo rero ngo babashyizeho ngo bagiye kubafasha gusenga, ngo kandi ngo bashaka kugira ngo babone ibyo kwirira. Ariko nyine muri uwo murimo nakoreyemo Imana ndi gusengera abantu mu rugo, hari abantu benshi uyu munsi wa none bavuga, hari abatari bafite abagabo babonye abagabo, hari abo badayimoni bari baragize ingwate bagiye, hari n'abantu bari barabuze imbyaro babonye imbyaro. Rero ibyo byose ni imbaraga z'Imana, tubishimira Imana. Ntago Imana igiye mu mabwire ya rubanda. Nkaba nabwira abantu ngo bagume ku Mana, ahubwo bagume bizera Imana, bafate icyo bafashe be kukirekura, icyo bafashe be kukirekura. Imana yacu ihemba neza ntijya yambura. Imana iguha umugisha. Ndikumva urugendo wagize nawe, ushaka kuba ufite amateka atari meza, ibikomere by'imiryango ndayafite, ariko Imana ishimwe ko yagushoboje, kandi n'uyu munsi ukaba ugikomeje gukorera Imana. Bivuze ngo gukorera Imana kwawe ntago bije ubu, wakoreye Imana kuva uri umwana. Yego, mwebwe mwagira umugisha wo kumenya gukorera Imana mukiri batoya. Twebwe wapi pe. Niyo mpamvu njyewe njya nkunda kuvuga ngo umuntu ivugire kuko ufite icyo kuvuga, ariko njyaho Imana yankuye ndahaza. Nyine natwe ntabwo twakoreye Imana tukiri bato. Imana ndatekereza ko wenda uyu muhamagaro wo gukorera Imana, niba nibuka neza nshobora kuba nkumazemo imyaka 11, wenda mu myaka 9 niho natangiye, wenda niho navuga ngo niho natangiye kujya nkorera Imana, ngenda mbwiriza ku matorero atandukanye, nsengera abantu, Imana ikagenda inkoresha, kandi ibintu yankoresheje nkagenda mbibonera ibihamya cyangwa se ibimenyetso bitewe n'uburyo nabanaga nayo. Rero rwose muri urwo rugendo rw'imyaka 9 twabonye neza y'Imana. Ntacyo dushinja Imana, twabonye neza y'Imana. Wenda uko Petero na Yohana bagendaga bakora, suko natwe tutahuye n'izo mbogamizi zo kuyikorera, twahuye nazo, ariko tugaya tubona ni neza y'Imana igende dutabara. Yego, ndumva ari igice cy'ubuhamya twari tuvuzeho, ariko hari icyo nakubaza nkawe nk'umukozi w'Imana, muvuga butumwa byongeyeho nk'umuhanuzi. Yego, muri iyi minsi turi ku rugamba. Yego, muri iyi minsi turi mu bihe bitoroshye cyane kubizera bari mu rugendo kandi bagihagaze neza by'ukuri. Yego, bahagaze mu ntambara. Ni ukuvuga ngo uyu mwuka uriho umwanzi yazanye wo kwangisha abantu b'Imana, akabangisha abandi. Urimo kugenda usubiza inyuma abantu bamwe na bamwe. Yego, bakagenda bagwa mu mitima. Kuko niba uje kuvugira Imana, umuntu agahita guhimbira umwuka atakubonyeho, ntimwahahuriye, ntimwagize gute, agahita kwangiriza ubuhamya cyangwa se agashakisha uburyo yabwica ashingiye kuguharabika. Nk'uko urumva bavugaga ngo mu gihe hariya ngo mu barangi, hari abantu benshi basubizwaga inyuma n'iryo jwi. Yego, yanaba hicaye akicara afite ubwoba, avuga ati ariko ibyo bavuze si ukurira. Muri make akicara kontorora cyangwa se agenzuza umubiri. Sena rya Yesu. Rero ni ukuvuga ngo muri ibi bihe biragoye, birakomeye. Ugiye kureba umuntu wese, abantu bagiye kugira ngo bizere, abantu baramwangisha abandi cyane. Niki wabwira abantu wenda mu bijyanye no gukomeza abantu? Niki Imana ishyize ku mutima wawe? Niki wabwira abagenzi bari mu rugendo? Niki bakora
kugira ngo barusheho gukomeza kwiringira Imana ndetse n'abantu Imana yatumye, kuko Imana ikorera mu bantu. yego Rero umukozi w'Imana reka duguha ku kanya kugira ngo ugire ikintu ugezaho abagenzi cyangwa se umukristo nyawe ukiri mu rugendo, inkomezi wamuha. yego Guhaye umwanya kugira ngo murakoze. Icyo nabwira aba bantu bari guhura n'izo ntambara cyangwa se n'ibyo bicantege, icyo nababwira, uwo bizeye arakomeye, nicyo kintu naheraho. Uwo bizeye pe arakomeye. Nababwiye ko ndi umugabo wo guhamya ko umuntu twizeye akomeye kandi afite imbaraga. Rero icyo nababwira, ntago bakwiye gucogozwa n'incamugongo, ntago bakwiye gusubizwa inyuma n'abaza babasangisha ibidafite umumaro. Misi ikomereye abagenzi bajya mu gihugu cyo mu ijoro, kuko uru rugendo ducamo ntabwo ari inzira nyabagendwa, ni inzira nyine ifunganye, kandi iyo nzira ifunganye dukwiye kuyigendamo kandi tukanayigendamo neza. Ni nayo mpamvu rero dukwiye gukomeza icyo dufite kugira ngo tujye twambura ikamba ryacu, kandi icyo twahaniye dukomba kugikomeza kugira tutazakibura. Hari igihe umuntu akorera Imana akumva ko intambara zije, izo ntambara ntabashe kwihanganira muri izo ntambara, akumva ko nubwo intambara zije Imana ahari yamwibagiwe. Ntabwo Imana yibagirwa umuntu uri mu ntambara, ahubwo Imana iba yemeye ko duca muri izo ntambara kugira ngo ibone no kwihangana dufite, cyangwa se ubone nuko tuyikomeraho. Rero nababwira ngo nibakomeze icyo bafite, kandi bakomeze biringira Imana yabahamagaye, kandi bakore iby'Imana yabahamagariye gukora, nta kongera nta no kugabanya bitewe n'ibibazo bahagazemo, kugira ngo Imana izabashe kubahembera imirimo myiza bagize gute bakoze. Yego. wasoza ukadusengera Imana. Yego. Ugasengera abantu b'Imana bari mu rugendo kugira ngo be gucika intege kandi bakomeze kwiringira Imana. Yego. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Turagushimiye Mana, uri umukozi w'umuhanga, uri Imana yacu ikomeye, uri Alufa, uri Omega, uri itangiriro ukabiherezo, kandi uri uwa mbere n'uwa nyuma, ntawe uzigera guheruka. Urihagije mu bumana bwawe. Tugushimiye kubw'uyu munsi mwiza waduhaye Mana wo kuba imbere yawe. Turagushimiye Mana, hari abashatse umwanya ntibawubona, ariko twe wawutwemereye. Turabigushimiye rero. Aya masaha twari mu kiganiro tubwira abantu yuko bakwiye gukomera, kandi bagakomera mu ntambara n'ibigeragezo bari gucamo. Hari abantu benshi Mana bagukurikiye, ariko bari guhura n'ibisitaza mu nzira, ariko abo bantu bose tubasabiye imbaraga. Dusabye imbaraga zo gukomeza kukunambaho no kugukuma no kukugumaho. Mwami Imana, dusabye imbaraga ku basore, dusabye imbaraga ku rubyiruko, dusabye imbaraga ku babyeyi, dusabye imbaraga ku bagabo. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ndasabye imbaraga muri iyi minsi ya nyuma igoye umugenzi. Nsabye imbaraga. Abantu benshi baracogoye, abantu benshi barananiwe, abantu benshi basubijwe inyuma n'ibigeragezo n'intambara, ariko ndagusabye Mana ngo nutabara abantu bawe. Wewe warengeye Abisirayeli bageze ku nyanja itukura, n'uyu munsi wa none uracyakora, uracyarengera ubwoko bwawe, uracyarengera abakwiringira, uracyarengera abakukurikiye. Mwami Imana yacu, uri Imana yacu bwite, uri Imana ishoboye, uri Imana ikomeye, uri Imana itabara. Dusabye imbaraga rero Mana, hereza imbaraga aba bantu, bahereza imbaraga zo kugukomeraho, bahereza imbaraga zo kukugumaho. Tanga imbaraga Mana, tanga imbaraga ku nguni zose, tanga imbaraga ku bantu bawe. Twirukanye ibitero by'abadayimoni, twirukanye ibintu biri kubaca intege, twirukanye imbaraga n'ibigeragezo, twirukanye izi imbaraga zibateza intambara zidashira, twirukanye imbaraga zibateza Mana umwuka wo kumva ko wabibagiwe, twirukanye imbaraga zituma Mana bumva neza kutakiri kumwe nabo, twirukanye imbaraga zituma bumva ko bacogoye mu mitima Mana, bagasubizwa inyuma n'ibyo babavuga se cyangwa se n'ibyo bahabikisha. Turasenze Mana, ngaba abantu Mana baha imbaraga zo kugumaho, baha imbaraga zo kukunambaho. Hereza abantu imbaraga. Nsabye imbaraga ku bantu bawe, nsabye imbaraga ku bantu bakwizeye, nsabye imbaraga ku bantu bakwiringiye. Uri Imana yacu bwite, uri Imana ishoboye, uri Imana igirira neza abantu bayo, uri Imana itananirirwa aho abantu bananirirwa, uri Imana itabara abantu bayigumyeho, uri Imana itabara abantu bayiringiye. Uwiteka, Sadurake na Meshake na Bedenego barakwingiye, babona imbaraga zawe, babone gukomera kwawe. Baravuze ngo naho Imana itadukiza ntabwo turubararira.
ikigomara cya Nebukadinezari bakugumaho rero, bakunambaho, banze kukuvaho, barakwiringira, bakukomeraho, barakwiringira, babona imbaraga zawe, barakwiringira, babona ubutabazi buturutse kuri wowe. Rero sabye izi imbaraga kuri aba bantu, sabye imbaraga kuri aba bantu. Mwami Yosefu yarakwiringiye, yemera gutabwa muri bene se, yemera kuvamo, baramugurisha muka Potifari, kwa muka Potifari. Bamaze kumugurisha, akomeza kwiringira imbaraga zawe, akomera ku munsi mubi. Uyu munsi mubi Mana yakwiringiyemo, Mana yiringira imbaraga zawe, yiringira kunesha kwawe. Izi mbaraga zamushyize mu nzu ya gereza, ariko aravuga ngo nubwo bimeze bitya, hari Imana yavuganye nanjye. Sabye imbaraga kuri aba bantu rero. Yosefu byamugaheje ibwami, bimugira umuntu ukomeye, icyo wamusezeranyije kirasohora. N'aba bantu rero nabo mbasabiye imbaraga zo kukunambaho, basabiye imbaraga zo kugugumaho, basabiye imbaraga zo kugukomeraho. Aya masaha tanga imbaraga, tanga imbaraga Mana, tanga imbaraga ku bantu bawe. Sabye imbaraga rero muri iyi misi yano, nsabye imbaraga ku bantu bawe. Ngaho tugirire neza, uduhe imbaraga zo gukomera ku munsi mubi, kuko umunsi mubi uziye abantu bose, ntabwo uziye abatarasenze gusa, uziye n'abantu bagusenze. Niyo mpamvu nsabye imbaraga kuri aba bantu, kugira ngo babashe kwihanganira muri uyu munsi mubi, ubashoboze kwambara imbaraga zose z'Imana, kugira ngo babashe gutsinda, babashe kunesha, babashe gutsinda. Kuko umunsi mubi, umunsi mubi, barengerere muri uyu munsi mubi rero, barengerere muri izi mbaraga ziri kubakurura, barengerere muri izi mbaraga ziri kubarwanya, barengerere muri izi mbaraga ziri kubaharabika, barengereye muri izi mbaraga zigutuma batavuga ngo bikunde, barengereye muri izi mbaraga zigutuma badahanura ngo byemere, barengereye muri izi mbaraga ziri gutuma Mana batabwiriza ngo byemere. Mana rengera abantu bawe, rengera abantu bawe. Ngaho Data komeza urengere, rengera itorero Yesu Kristo mwiza. Mana rengera abantu bawe, rengera abantu bawe, rengera abantu bawe. Nubwo ibibakurura bihari, rengera abantu bawe, rengera abantu bawe, rengera abantu bawe, rengera abantu bawe. Komereza amaboko abantu bawe Mana, komereza amaboko abantu bawe Mana, komereza amaboko abantu bawe Mana. Ubarinde kunanirwa inzira z'ikigendwa, ubarinde gucogora, ubarinde gucogora. Tukagaritse abadayimoni bacogoza abantu, duhagaritse iyi migambi icogoza abantu, duhagaritse izi imbaraga zicogoza abantu. Komereza abantu bawe amaboko Mana, komereza abantu bawe amaboko Mana, komeza amaboko acitse intege, komeza Mana. Ongera wuzuze imbaraga, ongera wuzuze imbaraga mu bantu bawe, wongera usuke amavuta ku bantu bawe. Muri mbye ravuze ngo Mana nsukaho amavuta ngo mbone kwaka. Mwami ngo mama amavuta ngo mbone kwaka. Uwiteka sukaho amavuta Mwami. Yasika dotayi grere sansevo doshayini mambo. Sukaho abantu bawe amavuta Mana, ongera wuzuze ihembe ry'aba mavuta Mana, ongera Mana, ongerera abantu bawe imbaraga zo kukwizera, imbaraga zawe zibe muri bo. Turagushimiye, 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 turagushimiye kugarutse ku bantu bawe, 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 turagushimiye kumanuye imbaraga ku bantu bawe. Abantu bari bacoye kubagaruriye imbaraga, turagushimiye kurengeye abantu bawe, turagushimiye ko wongeye kuzuza imbaraga mu bantu bawe, turagushimiye kugarutse ku bantu bawe. Aberekwaga ko bagiye kongera kwerekwa, abahanura ko bagiye kongera guhanura, ababwiriza kugiye kongera kuzuza imbaraga muri bo. Turagushimiye, turagushimiye Mana, nuhimbazwe ugarutse ku bantu bawe, kandi nubwo ibicantege ari byinshi kuzabana nabo. Turagushimiye, nuhimbazwe Mana, kuko ugize icyo ukora ku bantu bawe. Urakoze Mana, ngaho komeza urinde ubwoko bwawe, kandi ukomeze kubagirira neza, kandi usohoze ibyo uvuze none n'iteka ryose. Amen.